ubisigemo ndisigemo ubusi uyu munsi murarara hehe ndanararamo kubera ko ndanararamo kuko ni nukuvuga ngo bazasohora mindumbi bitewe nuko ngende ndagomba kuvamo batanyeretse ahantu ngomba kwicara eh abaturage bariye Karungu ubwo muhesha w'inyiko yazaga gukura mugenzi wabo mu nzu mu mudugudu wa Murambi akagari ka Buhaza umurenge wa Rubavu umukarere ka Rubavu aho nimuke mwaka kagari ka Buhaza harimo akarengane karenze eh ntabwo leta irya ruswa ku mugaragaro ngo abemerekemo n'igifungo aho umuntu anyagwibye areba bikagenda atazi nige byagende ese umunari ajyanwe ibye nta bimenyeshwa ngamwe ngabanyamakuru mugomba kutugererayo akanakarengane no dupfeyurubi niba bashaka ko tubinyeshyamba cyokora turajyayo kuko ntabwo umuntu yagukorera ibintu ngo mubane ako karengane muvuga cyane cyane murabona mwebwe gashingiye kuki akarengane turi kuvuga nawe reba umuryango gw'abantu 11 kugira ngo uje kubona ngo umwana ndacyaha yakoze bamusohore mu nzu ajye kubimbobo kandi yarafite iwabo ese koko nibi ibyo bintu bibaho barateje cyamunara bafata bakurikirana nyiricyaha ariko ntibakurikirana abana ubwo se umwana azajya kurara muri wese urya muri mu nzu ntago bizashoboka niyo mpamvu turi kwitabaza leta nayo nubwo ariyo iri kubikora nge ndiko nabari kuyibeshera kuko kirekana imba yarabaye iy'abanyamahanga atari y'abanyarwanda nturanye n'uno muturanye bari gusohora mu nzu mwebwe mubona kuba yasohowe ari iki kibyihishe inyuma bo twe byatubabaje harimo ibintu by'ibanga byinshi kuko twakurikiranye amakuru kuko ntago iyo byakuriye twari duhari ariko dusanga harimo ibintu by'ibanga kuko baranditse bavuga ngo dushaka kwishyura ayo mafaranga mwamuciye nimba icyo cyaha yarakemeye ariko banga kwemera ko bakishyura none twebwe mutubarize kuki iyo umuntu aciwe izahabu akemera kuyishyura yaramiye n'icyaha biba birangiye n'iryo tegeko ry'u Rwanda none twe tufite agahinda rwose ko babasohoye mu nzu bangana abana yari yaraciwe ihazabu y'amafaranga ngahe twarakurikiranye amakuru dusanga ni 300,000 kandi 300,000 umuryango bwemera kuyishyura ni inkuru ya BTN TV yabagejejeho mu cyumweru gishize ubwo uyu muryango wa Nzabonimpa Jean Claude wavugaga kuri gusohorwa mu nzu wabona gufite agahinda kenshi n'akababaro yibaza aho azashyira umuryango w'abana 9 nawe n'umugore atunze bikamuyobera none ngabanzaba kurenganurwa bo ntabwo mbazi kaza n'ubu ngubu ntabwo mbazi kurwo rumugi naciwe ikinana naciwe ihazabu ihazabu ry'ibihumbi 300,000 none mu kuvuga ngo iparaseri bahise bayigereke nari ndi muri gereza ngige nakaje ngo nyashake nyatange nzanga iparaseri yanjye barayitesheje cyamunara mfite abana 8 uretse kuba afite umuryango w'abana 9 nawe n'umugore iyi nzu nayo ni hafi ya ntayo kuko ifite ibyumba 2 ikandi ikabituzuye n'imibereho yabo ikabitameze neza abitewe n'uko babayeho aha niho barara uteza cyamunara ni umuhesha w'inkiko witwa Nirere Safina gusa ntiyemera ko ari we kandi ari we wanditse ku mpapuro zimusohora mu nzu niba wowe fata impapuro yaguhaye urebe niba ari njye wamurangirije urubanza wamurangirijeho urubanza ego nyine urukare rwanjye ni ukurangiza urubanza abaturanyi bavuga ko n'ubundi ntaho bari bakibaza aho uyu muryango uzerekeza bikabayobera bari benshi bumijwe n'iki kibazo umuyobozi w'urugaga rw'abahesha b'inkiko mu Rwanda niyo nkuru Jaime avuga ko umutindi uri mu cyiciro cya mbere adaterezwa cyamunara keretse afite indi mitungo hari igihe umuntu avuga ari mu cyiciro cya mbere wajya muri land center ugasanga afite imitungo ari mu cyiciro cya mbere itegeko rivuga ko utagurisha inzu umutindi aba arimo ariko uburyo yabera umuzigo rero twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bugiye gufasha aba baturage duhamagara umuyobozi wako Kambogire Defense ntiyitabaga telefone tumwandikira ubutumwa atubwira ko aza kuduhamagara ubwo twakoragiye inkuru yarataraduhamagara uyu Jean Claude yafunzwe azira kuba yarafatanywe bure 3 z'urumogi akatirwa imyaka 2 nihazabu y'amafaranga 300,000 ari nayo ntandaro yo guteza umutungo we mu cyamunara Patrick Maisha
BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda. Aba baturage baravuga ko bari bageze amahirwe yo kuba cyo gisoko bazajya bahahiramo ndetse bakanaricururizamo mu buryo bworoshye. Iri soko ngo rikaba ryarubatswe mu mwaka wa 2017. Cyakora aba baturage baravuga ko muri iyi minsi bahangayikijwe n'abagizi ba nabi baza kwangiza iri soko bakarisenya. Ibi ngakaba ari ibikorwa bikwiye kwamaganirwa kure. Kuba bari kugasenya nyine ni babandi bashinzwe umutekano bwavuga ngo ni nijoro hari abantu bashinzwe amarondo. Bano bo mu gasantere ngo abantu numva ngo bashinzwe amarondo. Nabashinzwe amarondo bakumva umuntu ari guhi ari kusenyura ikintu nijoro ntibagikurikirane ngo bakirebe. Niyo mpamvu hari babisenya kora ko nabo ntacu. Navuga ko ntabigiranye nabyo. Ingaruka rero kari kutugeraho bari gutuma iterambere ryacu bari kuripfobye. Kuburyo niyo twabona umugiraneza wari uzaza mbere y'igihe ntagazagaruka ariko nako ibyo bakoze bagize bate babishenye. Biratubangamiye ari kugira ngo iri soko rimeze guca. Nituze nitwe turucuririzamo nituze dusange rimeze kuri yabarigize kuri iyi none dore bari kuryangiriza none ubu twakora iki bahasenyaga ariko ntabwo arabaremaga mu isoko nabana bigize ingegera kubu bahenga abanyesoko bitahiye abana bakaza bakakinira ahubwo nje utuye hariya ntinzu y'abandi bazayisenya abanyesoko bararemaga bararirema bagataha bwaca mu gitondo bakaza bagasanga isoko barishyenya nabana nabana bigize ingegera. Aba baturage barasaba ko iri soko ryacungirwa umutekano mu buryo buhoraho ariko cyane cyane mu masaha ya nijoro kuko ngo ari rwabo bagize banabi bitwikira ijoro maze bakaza gusenya ibisima byo muri iri soko bashaka mu ibyuma byo kugurisha. Turi gusaba ngo wenda mudukorere ubuvugizi nk'ubuyobozi budusumba mudukuriye isoko ryacu ridufitiye akamaro. Twasaba kujya mutushakira ubuvugizi bashyiraho abantu bagomba kurinda umutekano gwa leta ibintu bya leta umutuko gwa leta ibikumva bakongera kuryubaka hari bakarisana nangaze bakagenza abo bandi barigiraga guca bazafatwa abariko bari bo baryubaka kandi kuko umuyobozi w'akarere ka Burera madamu wa Nyirigira Marie Chantal tuvugana nawe ku murongo wa telefone yasabye abatuye muri aka gace kugira uruhare mu kubungabunga ibikorwa remezo bibegerezwa kuko ngo kubyangiza ari ukwihemukira. Gusa ngo hagataho ubuyobozi bukaba bufite gahunda yo gusana ibikorwa remezo byose byangiritse ndetse n'iri soko ririmo nk'uko mwabibogenda babyangiza ni bamwe mu baturage kandi babikora yenda rimwe ubuyobozi butabireba ariko hari umuturage uturiye aho ngaho. Icyo dusaba ko nabo mu bufatanyabikorwa busanzwe bwiza buranga ubuyobozi n'abaturage icyo kintu cyazajya cyitabwaho ariko ibyo ngibyo n'ubundi habaho igihe tutarebye ikintu kimwe gusa ahubwo mu buryo bwagutse bwose ku rwego rw'akarere tugenda tureba ibikorwa byose bigeze igihe cyo kuba byasanwa cyangwa se gukorerwa maintenance noneho tukagenda turabitora ingengo y'imari ihari kuko n'ubundi buri mwaka tuba dufite ingengo y'imari yagenewe gusana si ukureba ako gasoko gusa tureba inyubako zose n'andi mazu ya leta n'ibindi bikorwa remezo hirya no hino aho biri ariyo mpamvu dushaka gusanga uyu munsi tutaragasana ariko tugasaba abaturage ngo twe kubaka ibyo duhita dusana ahubwo nabo bajye batubera ijisho naho babona umuntu ushaka kwangiza igikorwa remezo nk'icyo ngicyo bamutungire urutoke kugira ngo nawe abibaze. Hirya no hino mu gihugu hari aho usanga abaturage begerezwa ibikorwa remezo nyamara hashira igihe ugasanga hari aho abagizi ba nabi bitwikira ijoro maze bakajya kubyangiza bashaka mw'indonke. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Burera bukaba bwavuze ko bugiye gukomeza gushyira imbaraga mu guhangana n'abagizi ba nabi bangiza ibikorwa remezo ku buryo ngo bazajya bafatwa bazajya bahanwa by'intangarugero kugira ngo bibere abandi isomo. Gaston Nirembere, BTN TV. Kubera uyu mwana njya kubaza nk'ubuyobozi bakambwira ngo ubwo niyemeje kurera ngo ubwo naramufashe ngo ubwo n'uwanjye nyine nzamwifashe. Uyu mwana mubona ari mu kigero cy'imyaka 5 duhuye ari kuva ku ishuri nyina akimara kumubyara yamutaye mu rutoki ruri hafi yo kuri foye mu karere ka Karongi maze atorwa n'abanyerondo umubyeyi witwa Yankurije aramufata aramurera afite ibyumweru 2. Yankurije avuga ko yirya akimara kuri kimwe cyose kuko ngo yasabye ubuyobozi bw'umurenge ko bwamufasha kurera uyu mwana gusanga ubwamuhaye imfashanyo rimwe ubundi baramubwira ngo azirwarize. Ikibazo mfite ni uko mwankorera ubuvugizi kubera ko ndi umukene ndi mu cyiciro cya mbere. Kubera uyu mwana njya kubaza nk'ubuyobozi bakambwira ngo ubwo niyemeje kurera ngo ubwo naramufashe ngo ubwo n'uwanjye nyine nzamwifasha. Nkuru n'umwana nabonye ari agahinja nta n'ukwezi afite nkora ubufasha nihangana kwitanga abaturage baranyanga baranena ariko kubera Imana n'ubu kariho kari muri garidiyene ya gatatu. Oya umwana nako abantu bagenda ntago nzi abakarambitse mu rutoki ntago nzi nyina sinzi na se sinzi n'inkomoko.
imbaraga zo gufata umwana abandi bataye bazikuye ni kububasha bw'Imana no kwihangana abanyerondo bakabonye ari ninjoro saa mbiri n'igice baravuga ngo nibashaka abayobozi bari hafi bareba mudugudu nanjye babarambonye aho nari ngiye kugura mite ku gasantere nimugoroba baranjyana mufata muri ubwo buryo bigeze kuma ubufasha buke ariko ngira ingorane akamasana naguzemo karahirima karapfa nta kindi nabundi bufasha bampaye shisha kibondo bayimpa amezi abiri bahita bavuga ngo aracutse fashe nyuma mbere ntazo bari barabanje kumva bayimpa amaze kugira nk'imyaka ibiri nyifata amezi abiri kumurera nukubaho nabi nyine ari mu buzima bugize ariko na kwihangana nkamurira koko nitanze ubufasha bwo kumurera yankurije avuga ko kubera imbaraga zo muzabukuru atabona ibikeno byo kurera uyu mwana akaba asaba akarere ka Karongi ko kamufasha kurera uyu mwana akajya abona amafaranga yo kumwishyurira ku ishuri ndetse n'ibindi bikenerwa mu burere bwe akarere ka Karongi nuko bajya bampa ubufasha ko ku mwana wanjye ubwo sinabona imbaraga zamurekura imbaraga zo kumurera ni urukundo koko nanjye ndi umubyeyi nzi ku buryo umwana avuna arushya ntago natererana umwana w'umuntu icyifuzo nuko mwankorera ubuvugizi nk'ubu nk'inzu yanjye irashaje amabati yaratobaguritse aho ndyama harava bankoreye ubufasha kabansakarira bakajya bampa n'ubufasha bwo kuba bamfasha umwana akiga byanshimisha umuyobozi w'akarere ka Karongi Mukarutesi Vestine avuga ko uyu mubyeyi yaza kumureba ku karere cyangwa akaza kuri umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bakamufasha yamubwira akazagera ku karere akabonana na bisimya sosiyale cyangwa nanjye ubwanjye yandeba tukamukurikiranira Akimandre Ernest BTN TV foye mu karere ka Karongi.